amasahagiye kugera pompe kafyo itajemo mataro bwabangurukanye nisanze nagiyiwe mukaraga bendova nyongi gare samuya mfata mikoro nangura kuririmba motare motare kumezo ntware motare motare J'aurais pu décevoir, mais la chance m'apporte à ton cœur. Je quitte ARG, quitte à ma t-shirt Bob Marley. Ok, cas du jour, je fais du bouic, malaise en belouse. Et si je m'éteins dans les silas, j'aurais été l'imitateur filante. C'est parce que j'ai nature personne. Je finis choisi à ta boucle dans l'exon. Mais ce n'est pas là où vaut mon personne. Est-ce que tu t'aimes avec qui raison? Matare, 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 Mat
better begin. Yeah, amazina njye asanzwe ni Mukamanzi Better Diane ndumva ari ibyo. Tugusanze angaha waruje mu biki? Narinje kuri salo hano noho niho nkunda kuba ndi. Ya narinje buri uramotarone yarafite makuru kuko hari n'amashusho nafatiye hano. Murero ubona bampaye makuru kuko yirye babambonye nzanga kuriya. No, wenda hari cyo usanga bimo baranayireba hano. Babona hari umuntu asambwe ati na mukoko ko nakuntu ari kumenya. Na nambaye agapfukamunwa. Nese wenda yari abirebera kuki se? Nago nari kubimenya ikintu bimeze. Ariko bura bampaye makuru niko guhitambaza nyine bira bibaza. Yego. Ibibazo yakubazaga se wenda ku muntu utabyumvishe n'ibihe bibazo yarari makubaza. Ibibazo yambaje abantu benshi bakunda kubimbaza. Ma interview ngiye nkora atandukanye bakunda kubimbaza. Yambajije ngo navuze ngo ngigare ngo kandi ngo mu ngo motari ibintu byinshi nyine arambira ngo naravuze ngo niba ngo ndi mu rukundo na motari arangira arambaza ngo gukubera iki ngo navuze ngo kumena amavuta nibyo namusobanuriraga n'ibindi bintu byinshi ubonye se yanyuzwe ibisubizo wamuhaye yanyuzwe yanishimye ko ari kose nyine urumva ariko se mu byukuri koko indirimbo irandirimbo yawe wahise motari ubundi ushingiye kuki icyambe narebye nsanga na muntu wenda ashobora kuba hari wakoze kuri ku ijambo motari akakora igihangano cyitwa motari ariko wenda nani yaravuze twenda kambe muri bake bakora ku igihangano nyine nka cita motari nuko nyine naravuze ati indirimbo nyite motari hanyuma nyifatanye nuko ari mu bihe bya covid ya idena actually dena yigize nashye ndi kuri moto ya nkunda kubivuga cyane noneho motari yari marihuta cyane icyo gihe binzamo gutyo ngeze burugo nyine numva karirimbo nyine niki niki hanyuma hari amasaha yabashizo ya saa moya icyo gihe rwo nari nashye motari ari huta byatari ndavuga why not nashiramo ati saa moya amasaha agiye kugera ubwo motari abangurukanye kandi kuko byarabaye ko naka true story karimo ibindi byo namagamo nagiye nkereya nyine nyashiramo kugira ngo ndirimbe ko hari ahantu uvuga ngo nyonga igare saa moya byo bihurira he na motari urabona naravuze ngo mukaraga bend over nyine hari ndirimbo yitwa bend over ya hari nirwo igare na saa moya wenda nuko ushaka kuvuga wenda abantu bazi ibyo guhanga urumva niba umuntu yaratashe kwa motari abantu benshi nyine muri nira minsi batashe kwa motari bamwe bararana batateganyije kubera kwanga kurara muri stade bavuga turamubu niriya mbeho nago nabikira ugasanga ari ahantu batateganyijwe kubera amasaha mugereyeho amasaha ya saa moya yari ikintu gikomeye cyane ariko nyine n'ibya covid nago nta muntu warenganye umuntu uwo ari we wese nuko rero wakiyumvisha wenda umuntu ageze kwa motari narumva ntago mwari muziranye ntabwo bafite gahunda yo kuraraho kugira amasaha y'icumi wenda mukabyina n'utwo turirimba kuko izo ndirimbo ziriho kandi zirabyinwa nibwo buryo rero nabikoze none se ariko nubwo uriya mumotari hari amatsiko yagize nanjye iyo ndirimbo nayumvise hari amatsiko nabashije kugira nubwo uri kuvuga ngo wayihimbye kubera nisije nyine we watekereje wihimbaho kuri motari kumvaga nta wundi muntu wari wakayiririmba kandi biranagufasha kubera twari muri covid ugira amagambo amwe n'amwe ushyiramo inspiration ziturutse aho ngaho mu bihe twari turimo ariko hari ahantu uvuga ngo mbwira ngo niba yahagaze nurire mukunzi yuko umuntu yagiye gutega moto abanza akayihagarika aho ngaho ari ukumubaza oya mu ndirimbo ibyo bintu nani nubwo wenda birimo we ntabwo bivugitse ikiri aravuga ngo ese mbwira ibintu nyine nk'ibyo bitabizamo bya production oya ibyo ni ibyo abantu biyumvira ariko nyine n'ubundi ni moto urabona ukuntu moto yarabaparitse moto ushobora kumbwira ati moto niba nyine ihagaze wurire mugende aho ashaka kukujyana si byo ya ni ubwo buryo nyine nabivuzemo nta kindi ahantu nzi ni ahantu navuze nanjye ndatwara we ya
Urumva kandi uko mbisobanure n'undi wese arabizi ni nabyo ramotari ambajije ngo naririmbye ngo motari ngo tumene amavuta nanye nambajije buri abamotari barabizi moto bayimenera amavuta nyamara nabashise uri kureba video cyangwa uri kumva mu majwi byanyoroheye kuko yari mareba video muri video nagegeze kubisanisha urumva niba narimbye kuri motari nshobora kwactinga ndi umuntu ukora moto nkabwira motari ati tumene amavuta kuko abamotari benshi bajya aho ba aho twakita ko ba repairinga moto zabo aride bajye gukoresha muri ferise ibintu byinshi numva ugasanga wenda nge nakitinze wundi ndi hano mu garage sinzi wenda n'umuntu wese uzayibona azayibona ko ndi mu garage mfite n'amaspan anyway mubwira ati ago repair your pieces tumene amavuta ariko abamotari barabizi moto zimenerwa amavuta n'undi muntu wese uzi ibintu bya moto aribyo binarabizi urumva rero ntabwo nari ndi ibishegu nta nubwo ino ndirimbo yaba yamamaze wenda ibishegu cyangwa se ibintu nk'ibyo ngibyo ya ubwo none ababivuga gutyo wababwira iki nababwira abo bafite ubuhanga bwabo bwo gusobanura indirimbo ako njyewe igihangano cyanjye nyinge nzi uko ntabwo nigeze nshyiramo ibishegu navuze ibintu biriho bibaho naho biterwa n'ikintu umuntu yita ibishego umuntu aba yumva ibyo ashaka ntabwo aba yumvishe twebwe impamvu twashyizemo ayo magambo yego kuko ntabwo naba narimbye motari ngo njye kuzana ngo mvuge ngo fuso cyangwa ngo mvugemo inyanya n'iki urumva nshaka izi ibintu biri buhuze iyo ndirimbo bivuga ku kintu naririmbyeho yego ya nawe iyo wumvise nk'umukunzi w'umuziki zirandirimba nawe ntabishego birimo ibishego ni icyo umuntu we muri we yumva ko akreye nk'ibishego sibyo ese ubundi muri make ya nk'umunyarwanda kazi yego ibishego na amagambo ateye isoni sibyo na amagambo ateye isoni mwizo ndirimbo nta hantu harimo amagambo ateye isoni naho pe niyo ngiyi motari nk'uko uriya motari ambwiye wumvaga yanambwiye ngo sumbeshye numva isoni ziranyishe ngo ubwo sumbeshye kandi ntabwo nari mubeshye ubwo we muri we burahari wabona hari ukuntu yumvaga ashaka kubica kandi n'ibintu biriho ko iki gihe ku mugani wawe abantu barimo barahindura indirimbo uko bashaka ntabwo ntiyarimbye ibishegu ya urumva rero buri wese afata ibintu mu buryo bwe yes uwo nguwo rero ni better begin turi kuganira nawe arimo arasobanura ku ndirimbo yise motari nizere yuko mwabashije kunyurwa n'ibisobanuro ari kubaha utari bunyurwe ubwo nyine nawe araba ari muri wa mubare w'abantu bafata ibihangano by'abandi bakabisobanura uko bishakiye better wenda tukiganira nawe better begin ni muntu ki kugira ngo n'umuntu wenda ukubonye aka kanya n'umuntu utarusanzwe akuzi abashe kukumenya ya better beginning ndi umukobwa ya ndi umuhanzikazi nk'uko nabivuze ya nkora umuziki natangiye kwimba 2012 ya nagiye nitabira amarushanwa agiye atandukanye abantu bamwe barabizi ya nyuma nibwo naje ko indirimbo yanjye nitwa ko nashize hanze iri no kuri YouTube yitwa icyemezo nayikoze 2016 ndakomeza nkora n'izindi zigiye zitandukanye kugeza ubwo iyo mfite indirimbo ebyiri nshyashya zikurikiranye yitwa do it nitwa motari kugeza iki gihe ya none kuva muri 2012 kugeza muri 2020 n'izembogamizi wahuye nazo ko wumva ufite ibihangano bikeya kandi nta nubwo navuga yuko wenda mukumenyekana uri ku rwego rwiza ni ikihe kibazo cyabaye kugira ngo bigutware igihe kingana gutya ubusanzwe abantu bakora iby'umuziki barabizi umuziki ni ikintu kigoye cyane kiragora umuziki uravunana
ariko ni ibintu biba bikurimo ni ibintu bumva utarika ku rwego ariko ku rwego ukunda umuziki kugutinda gucyo rero nibihangano bya nago kubwange numva ari bikeye numva narakoze naragerageje usibye ko nubu nyiri gukora cyane naragerageje rero niyo mpamvu imbogamizi usanga ari uburyo bwo kwindirimbo zawe zigaragara uburyo abantu bakumva se ya uburyo bwo gupromoting indirimbo usanga ari ukuntu umuhanzi atagize ariko bikanga n'ubundi ntamenyekane ku rwego rwiza ariko uko urushaho gukora uramenyekana ya uko umuntu rero arushaho gukora aramenyekana ni nayo mpamvu ubu ngubu twamusanze twamwegereye tukavuga tuti reka turebe bimwe mu bikorwa afite cyangwa se tumwumve bitewe naho twari tumusanze beta iyo urebye kuva icyo gihe watangiriye umuziki kugeza ubu ngubu ubona uruhe rwego umaze kugeraho ese ubona umuziki wawe utanga ikihe cyizere ku buryo byibuze ejo bundi twazakubona mu bakobwa batanu bayoboye mu muziki hano mu Rwanda umuziki icyo navuga nago itugera kuri byinshi biba bisaba imbaraga nkuko nabivuze ariko ikintu nagezeho muri umuziki ni ukuwenda mfite abantu nago navuga ko ari benshi cyane ariko bakurikirana ibikorwa byanjye abo ndabashimira kandi narabungutse urumva iyo nsohoye indirimbo byibura nyishyiraho nkabona kamvuga wenda urugero nkabona abantu ijana barayirebye urumva mba nishimye kuko bamvuga ati byibura mfite bari ijana n'abandi babinsi imbaraga kugira ngo ukore cyane abo uba bakundishe ibihangano byawe babikurikirane urumva iyo bamaze kugera ku niba nshobora gukora indirimbo nk'ubu umuntu urebye indirimbo icyemezo akareba na motari na do it atabona ko harimo itandukaniro byanga bikunda bavuga ati uno mwana hari ahantu yavaye naho ari kugera rero ibyo ni ibintu mvuga ko naba naragezeho mu muziki ndego ni icyo kintu wahuye nacyo mu muziki ukumva kiguciye intege ku buryo ushobora kuba wanaho uhagarika ikintu nahuye nacyo kikanca intege nashatse igihe kimwe nari ndi kuri kode indirimbo yitwa Kariza umu producer arambwira ngo ninjya muri recording room ari ukuntu aba ari hariya producer nawe uri nka ahantu akureba arambwira ngo recording igitero cya mbere ndaririmba icya kabiri arambwira ati ririmba Karasi igitero cya mbere icya kabiri icya gatatu kandi pe nabo mbasabe ndaba respecting pe much respect to them sibyo ariko baba bafite experience igiye itandukanye bajye badufasha babwira umuhanzi nago na muntu uze mu muziki azi neza ijana ku ijana ko abizi buriya niyo mpamvu iyo umuntu abwiye ati courage uba wumva wishimye abwiye ati kabisa komerezaho niyo mpamvu umuntu aba yagiye muri studio kugira ngo agerageze none urumva umuntu afashe amafaranga yanjye nishyuye studio ngenje mbagana munangwe muri gukora business mbasabye ko munkorera igihangano urambwiye ati kora gutyo kenyeneye ko kizagera ku banyarwanda kimeze neza umuhanzi niyo ba Bruce Melody twemerana abandi na ba Knowless bose muri studio aba akeneye kumuha umwanya akabekinga indirimbo ibyo bita nyine kungikanya amajwi n'iki akumva niba hano yagenze nabi akabikosora nawe ukabimufasha aba producer abazi ibintu byinshi hari ahantu abemva bitameze neza abwira ati ariko kano gasubiremo urumva ikintu cyarambabaje ndababara cyane iyo ndirimbo ariko ku bw'amahirwe bayihaye undi mu producer aba ari uyikora arayirangiza ariko icyo kintu cyarambabaje navuga se ndeka kuririmba nubwo se kubera ikiriya we ko azi iby'umuziki kubera iki yankora ibintu nka biriya ati ririmba hambere urumva ni nk'indirimbo ya kangahe nari maze kurikodinga urumva ko ibyo kurikodinga nari mbizi mbese kuki atampaye umwanya kuki atabanje basinga nyumvishe buriya ukuntu umu producer agira ukuntu akumvishe hano ukuntu wumva wagiye ukuntu ahubwo ati subiramo ahubwo ati kano reka ngasibe bo barabizi cyane ibyo bintu byarambabaje cyane irambabaza cyane ndavuga se ndeke kuririmba ariko numva ntabwo nabireka aha uvuze ku bintu by'aba producer n'abahanzi aha ngaha bita binsunikira kukubaza ikibazo kigira kiti hari ibintu bikunze kuvugwa muri uyu muziki wa hano mu Rwanda ngo aba producer abanyamakuru aba promoters n'abandi bantu bafite aho bahuriye n'umuziki bashaka kubyuriraho kugira ngo baryamane n'igitsina gore kugira nyine babahe serivisi
agashaka kugira ngo aryamane nawe. Ibyo bintu wigeze uhura nabyo ese niba utaranahuye nabyo. Nk'ubu ngubu ubonye umuproducer uzagukorera album nk'eshatu akubwira ati njye nshaka tuzaturyamana, wabigenza ute? Ikintu nakubwira, ikintu natamubwira nihuse cyane, ikintu cyose utavunikiye ntabwo uzamenya agaciro kacyo. Niba producer muryamanye akagukorera izo ndirimbo, uzajya nyine wita uzibagirwa ibya promotion, ashobora no kubikubwira ntabikore, sibyo? Ariko bumuntu ureba kure, ikintu utavunikiye turetse n'iby'umuziki, ikintu cyose ugezeho utakivunikiye ntabwo umenya kugira agaciro. Uyu muziki uragora, uravuna, sibyo? Niyo mpamvu usanga iyo ugerageza kuririmba hari abantu baguca intege, n'abantu bavuga ati komerezaho. Impamvu uramuntu abikubwira ni uko gukeneye kukubona muri industry, sibyo? Ni uko ashaka kugushyiramo imbaraga kugira ngo ukomeze udacika intege, kuko baba babizi ko hari byinshi byaguca intege. Nese ubwo niba njya gukora indirimbo naryamanye na producer, ariko ibaze nawe kuza studio njye beta nishyura ukankubita fagitire yanjye y'amafaranga nishyuye runaka, no kuza ukicara kutegereza igihe. Oya, urumva njye niba nishyuye studio nzaza, wowe uricaye aho ngaho utegereje ko arangiza gukora indirimbo yanjye, urumva ubwo akogenda karimo? Ngize imvune z'umuziki bisanzwe, njye nibuze no kuza kwicara gutegereza audio cyangwa video, ngaho ibaze ibyo bintu. Njye niba nishyuye, urega uba wumva uri na proud, wumva uri proud rwose kuvuga ati nishyuye amafaranga yanjye, nzamenye n'uburyo kino ndirimbo nzayi promotingamo, nubwo bivuna njyeho nzamenye uburyo nzayiha agaciro, kuko wanayitanze amafaranga yawe ubizi. Kandi umuziki tuwukora kugira ngo tusangize Abanyarwanda, umuziki nyarwanda muri rusange ugera ahantu ugera, natwe tugire ikintu tubona, sibyo? Urumva rero niba njye nishyuye studio nzaza bankorera indirimbo irangire, njye nyitware ngende. Indirimbo ishobora kumara umwaka ikiri muri studio ngo producer iki mugiranye umubano? Oya, ushobora kujyana umubano wo kuvuga ati aguhide uri muri studio, sibyo? Ariko nawe bakeneye kubaho, ntabwo agiye kwiga production, si bahize, si bishyuye, barishyuye. Nabo bakeneye kugira ngo amafaranga batanze bagarukire, sibyo? Bakeneye kugira ngo ubishyure, ishyura studio, bityo nawe igihangano cyawe uzagiha agaciro. Wara kwirwa wicara ngo ndicare ndategereza arangiriza umuhanzi wishyuye, uzi ukuntu iyo wishyuye studio nta kintu kiza nko kujya gukora ikintu wakivunikiye wishyuye studio. Ehe, bawumva urenze. Ariko Beta, aho ngaho nanone ntabwo turi buhave ntakubajije iki kibazo, uri umukobwa, sibyo? Kandi buriya abakobwa bakenera ibintu byinshi, sinzi ubushobozi bwawe, ariko buriya nta muntu udakunda amafaranga. Haje umusore akakubwira ati Beta nagukunze, mfite ibihumbi 200 byanjye by'idolari, akabikwereka za note z'100,000 z'idolari, ndashaka yuko turaranira ijoro, wabyemera? Ariko mana we, nago nabyemera. Peka nkubwire, nago mfite ubushobozi buhagije, kuko nta n'umuntu ugira ubushobozi buhagije ko twese tukiri gushakisha, urumva? Ndabwo baba bimbabaje, nago nagurana ubuzima bwanjye amafaranga ngo 200,000 by'idolari. Ariko ibaze nawe n'ayo mafaranga, nibyo nabaze nkubwira, amafaranga utavunikiye akumarira iki koko? Oya, ntabwo ibyo bintu byabamo, ntabwo ibyo byabamo rwose. Oya, ntabwo nabikora, sinabyemera. None wa mugani w'amafaranga uyakura? Njyewe ubusanzwe njye nkora muri saro, nkora n'ibindi bintu bigiye bitandukanye byo kwihangira imirimo, kuko nzi gukora ibintu byinshi. Nyiri mu mashuri yize hari programme yaje yitwa akazi kanoze, nize rero ibyo akazi kanoze mbona na certificat, nakurikiye ibya customer care, ibintu bijyanye no guteka n'iki, urumva? Nshobora gukora ibintu byinshi, kandi nubwo naba izo experience nazifite, ntago kubona akazi nawe biragoye pe, ariko ntago wabura ukuntu wihangira umurimo ukagira ikintu ukora, nubwo watangiza amafaranga make cyane ariko aragwira, urumva?
ariko nyine iby'umuziki giye kunonkora ari abantu bamfasha ari umuntu Mr M no mu rugo baramfasha hari n'umutipe bita Peter Rugwiro ya n'umutipe nshuti yanjye n'abari abantu bamfashije cyane kugeraho ngera urumva nago nabyishoboza ya ariko nago bivuze ngo abakora indirimbo bose abakobwa bose bona bafite urwego bagezeho nago bivuze ko amafaranga baba bayakuye mu bantu baryamanye nabo kuko kw'iki gihe usanga n'abakobwa bafite aribo batunze ubwo n'abatipe dufite amaboko tuzi gukora dufite n'imishinga myinshi mu mitwe yacu tuba dukeneye n'abantu badufasha ariko apana mu byo kuvuga uramfashisha kugira ngo turyamane ngo ngere kuri icyo oya ya natwe turashoboye ye nago rero njye njyana gukora indirimbo ni ibintu bigoranye ariko hari ukuntu ufite support yego beta reka ibyo ngibyo dusiye nkaho tubivuyeho tugana wenda ku musozo kugira ngo dupfundikire ikiganiro cyacu ni nk'akahe kantu wakoze ukiri umwana ubu ngubu iyo ukibutse uhita wumva wisetse jewe kiri mutoya cyane ahandi wari mane yanjye subivuge urumva ndi muto sinzi ako niba ari byo ntabwo mbize mu rugo mama yarabinserereje arambaza ngo nari ndimo ndabyina mu rugo urankunda kubyina nari ndimo ndabyina imbyino za kinyarwanda na zino nyine ziri moderne zigezweho mama arambwira ngo arebe ukuntu uri kubyina ibyo bintu wagira ngo unywe arambwira ati suzi ko nanywe inzoga ahita ambwira ngo wayinyweye uri mutoya nuko ahita amastori y'ukuntu ngo abantu bari bari kunywa inzoga niba inzoga yaritwaga ngo bareteta niba ari inzoga imeze ite nuko bambwiye ndavuga ati ndashaka iriya nzoga ndashaka nanjye kunywaho ngo mbatesha umwe ndavuga ati mumpe baragenda barangurira ngo ndanywa ngo nkikubita hasi n'icyo ariko ntabwo nabyemeye numvaga ariko byaransekeje niba byaranabayeho byaransekeje ukuntu navuze ati bampe inzoga kandi ubu ngubu inzoga ntabwo reka ibintu by'inzoga oya abahanzi se ko bavuga ngo ntawajya kuri stage atishoboye abahari abahanzi benshi abahanzikazi benshi batanywa inzoga kandi performance zabo uzikazireba ukabona ari abahanga yego ntabwo twe twese rero tunywa inzoga n'uzikunda ntabwo wamurenganya abantu bakunda bitandukanye hari n'uzikunda wenda akajya stage wenda yinywerera agacupa nta kibazo nta kintu bimutwaye ariko hari n'ubu utabikunda urumva nako kantu niko navuga wenda kansekeje cyane none muri blague zose wumvishije cyangwa bikunda ntabwo habura blague wumvishije kumvira gusekeje niyi blague ntabwo nazibuka ariko ni nyinshi ni nyinshi pe ni nyinshi ntabwo nuba nana kamwe nakibuka wenda okay beta wenda dusoza ni nk'iyo ndirimbo ukunda cyane wumva ushobora kuririmbira abakunzi bawe muri aka kanya kugira ngo tubasezereho dore n'imvura iraguye indirimbo niyo ubwo yaba itari iyawe ukayibaririmbira uwo wumva waririmba ukumva bararyohewe ni nk'iyi hari indirimbo na story yayo yankunda nyine nkunda kuyiririmba J'aurais pété ton cœur, tu hâtais fini mais non t'es. J'aurais pu m'apprendre, partir avec un sac dans mon cœur. J'aurais pu décevoir, mais la chance m'apporte à ton cœur. Je quitte ARG, quitte à ma t-shirt Bob Marley. Ok, qu'à du jour, je fais du week, ma les embellouses. Et si je m'éteins dans les silas, j'aurais été illimitaire filante. C'est parce que j'ai nature personne. Je finis choisi à toi pour qu'on en exonne. Parce que n'est voilà où pour mon personne. Est-ce que tu t'aimes avec qui raison? Ouai, aïe, oh, allô, allô, oh, et si me lève ton main, allô. Alors c'est qui c'est bêta c'est nous vous demande ça alors et si me lève ton main alors
Alors c'est qui c'est Zara? Oh, je fais ma vie en solo. Oh, oh, oh. En solo. Oh, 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 oh. Yeah. Eh mana, ngo ngo ntagarizaho rero ni Better Begin umukobwa w'umunyarwanda kazi umwe mu bahanzi kazi bari kuzamuka neza cyane umwe mu bahanzi kazi bafite indirimbo nabonye nange nkayikunda indirimbo yise Motari nawe wajya kuri YouTube ukayishakisha ukayireba ndetse ukamutera inkunga ukaba wanakora na subscribe Better dusoza niki wabwira abakunzi bawe umuntu kumenya akakanya agira icyo umubwira ikintu nababwira ni gukurikirana ibihangano byanjye bakama inama burya umuhanzi wese aba akeneye inama z'abafana z'abantu batandukanye kugira ngo yumve ibyo akosora cyangwa naho yabyishe ubutaha abikosore ya basaba no gukora subscribe kuri bakanakurikirana ibihangano byanjye bagakora subscribe kuri YouTube channel yanjye ni Better Begin bakanakora follow cyangwa se bakajya bamfollowinga kuri Instagram ni Better Begin official mbasaba nyine kukuma inama kabisa numva dukeneye ibintu ni gute batwumva badufata ngo tukene nibadukorere ya rumva mba mbishaka wananyerekeye kuri Instagram nyine ukambwira ati bera bigenze gutya kora iki gutya na gutya ya murakoze cyane murakoze cyane ndabashimiye.